Iyi hoteli yarayifatiwemo abantu bakoremo ubukwe bagera muri 60 bakoze reception kandi byose ibyakozwe byose bikaba binyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Niyo mpamvu rero twakora n'inzego z'ibanze ubu bakaba bagiye kuyifunga. Kuyifunga ivuze iki rero? Ni ukuvuga ko serivisi zitandukanye zatangirwaga ahangaha ni uko zigiye gufungwa. Ingaruka zo kutumvira amabwiriza n'izi ngizi abantu turabwira tukabakangurira buri munsi tukabwira uko bagomba kwitwara ariko bigaragara yuko nyine bakomeje kurenga ku mabwiriza ariko icyo twabwira ni uko natwe tutazadohoka cyangwa se gutezuka kugira ngo polisi igenze uburyo amabwiriza yubahirizwa 100% ariko abarenzeho nanone dukora n'inzego zibishinzwe bihanirwa. Hoteli ni uko baziba zitabizi yuko bitemewe cyangwa zibikora nkana? Ntekereza ko zibikora nkana kuko ibi bintu bivuzwe igihe kirekire ndetse hakaba bagaragara yuko bavuga ko batabizi bababaza ugasanga mu by'ukuri baragerageza kubeshya. Urugero abantu basabye yuko baje gukora booking hano ko bazakora ubukwe cyangwa se bazakora ibindi birori baraje bavuze abantu bazakira. Uzi ko abantu kubakira niba bavuze ubukwe butagomba kurenza abantu 20 bagakora komandi y'abantu cyangwa se bagasaba ibyo kunywa cyangwa n'ibyo kurya by'abantu 60. Ibyo bikwiye kuba bikubwira yuko ibyo yagiye gukora bitemewe ndetse ukanababuza. Ariko kwemera yuko ugiye kwakira abo bantu barenze uwo mubare ngo akore ibinyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ugomba kuba witeguye yuko n'ingaruka zo gufatirwa muri ibyo bikorwa ugomba kumva yuko uzemera. Nta kuvuga rero uti nyamuneka ntabwo nayimenye. Icya kabiri ni abantu tubona yuko babeshya polisi ko bari bibeshye. Nabwo ndatanga urugero umuntu akakubwira ati genda nzi ko ngiye kwakira abantu kuko za resitora ziremewe n'ubundi ncuruza resitora ati nzi ko ngiye kwakira abantu kugira ngo bafate amafunguro akakubwira imibare ukumva ni myinshi yarangiza akaza agategura ubukwe ubibona yuko bagatera intebe agashyiraho high table bakazana za dekorasiyo bakazana za gato polisi yahagere utari ko uti nari nibeshye. Abantu rero barashakisha impamvu zitari zo ariko icyo twabwira ni uko bagomba kumva kwirinda kino cyorezo ari ngombwa cyane kandi 100% nta kudohoka. Ese ubundi baramutse bakiriye abantu 20 biba biremewe? Kuko ku bantu 20 biremewe upfa kuba utabugize ibirori. Twarabivuze yuko abantu bigaragara ko batangira ubukwe ari ubukwe nk'uko bwemewe mu mabwiriza abantu 20 babuha umugisha bakwiye gukora ibyo bakora bakarangiza ariko bikaraza kurangira byabaye ikirori. Nibyo rero biba byabaye ahangaha n'ejo bundi byarabaye Kabuga ngira mwabonye nanone ejo abantu twerekanye barinze kuri ayo mabwiriza. Iyo hoteli nayo yarafunzwe. Iyo bavuze ngo reception ntiyemewe bisobanuye gute ubwo niba reception nabo urayizi kigize ni abantu kuba bahuye baza bagahura bagasabana bakanywa bakarya bakora ibintu byose bigaragara yuko biri butume batinda aho hantu biri butume basabana biri butume mu by'ukuri za ngamba zose zitubahirizwa zo kwirinda COVID-19 kandi birasobanutse amabwiriza y'uko reception itemewe. Bibaye iminsi ibiri ikurikiranya abakora ubukwe bafatwa ntihabakenewe izindi mbaraga ku bakora ibirori by'umwihariko abakora ubukwe? Imbaraga zikenewe tugomba kongera ntidutezuke ni ukubafata nyine abakora ubukwe kubera ko barabizi ibyo basabwa ni abantu 20 abazakora ubukwe bw'abantu 20 nk'uko bivugwa mu mabwiriza ntawe uzabakoraho kandi nabo bazaba bumviye amabwiriza ari abaturage beza. Ntabwo mbona icyo umugeni yunguka
mukongera abantu 20 ka 40 cyangwa 60 byaba ari mu rwego rwo rwa mikoro cyangwa ari mu rwego rwo kwirinda covid cyangwa ari mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza cyangwa ari mu rwego rwo kwiteza imbere nge ntabwo nyibona ariko niba kibona mukongera iyo mibare akarinda afatwa ubwo bazabikomeza natwe tuzabafata mu bahamwe abatashye ubukwe nabo barimo harimo abantu 60 birumvikana ko nubundi ntabwo ubukwe bw'abantu 60 tuba twasanze aho ngaho ari ukuvuga yuko ari ubukwe 30 ubwo ari ubw'umudamu n'umugabo umwe kugira ngo agere 30 oya n'abantu babo batashye ubukwe bw'umuntu umwe afande usibye kuba hotel ifunzwe wenda mwana dusobanura ubundi ibifunzwe mu gihe kingana gute ibindi bihano bishobora gukurikiraho bibi ibihano bikurikiraho ni amande inzego zibanze ziza amande zanjyanama zagiye zemeza amande atandukanye ibyo zirabisuzuma ariko noneho ikindi nuko ni ugufungwa nyine urumva ntabwo byoroshye muri iki gihe mu gihe business cyangwa se abikorera bahabwa amahirwe yo gukora ariko bagakora bubahirije amabwiriza noneho ugakora umunsi umwe kugira ngo bagufungire icyo gihe urumva kuko wahisemo ingaruka rero ni ugufunga igihe nacyo barakigena gishobora kuba hagati y'ukwezi n'amezi atatu ngira ngo birazwi cyangwa se n'amande agera mu 100,000 ntabwo nkeka ko ari ikintu cyoroshye baravugaga bati barenze ku mabwiriza ariko iyo polisi yihangana basumuje abageni bombi bakabakuramo wenda bakazana bakurikirana hano imuntu irangiye mubifata mute oya ariko se ubu urumva wahitamo kutubahiriza amabwiriza ya covid no kurenga ku mabwiriza ukavuga ngo nibanze bakureke ujye gukora hano imuntu ntekereza ko bahisemo ukiyemeza n'ingaruka ziri bukubeho ugakora ibyo ukorwa kubera ko muri byose tuvuga nta gishya ku mugeni yaba umudamu cyangwa umugabo nta gishya ku bakwe b'impande zombi birizwe iki kibazo tukimazemo umwaka urenga abantu ni benshi rwose abantu barenga ku mabwiriza ni benshi ndetse biragaragara yuko icyumweru kimwe gusa barimo gusatira imibare y'ibyumweru bibiri bira by'umweru bindi byashize mu cyumweru kimwe gusa bigaragara rero yuko abantu mu by'ukuri batubahiriza amabwiriza icyo twavuga rero nuko abantu icya mbere turasaba kubahiriza amabwiriza ntibadohoke ariko noneho ikintu kigaragara ko iyo leta idohoye kubikorera igashyira amabwiriza agenga uburyo abantu bagomba gukora abantu bashaka kwishyiriraho akarusho kugira ngo narutanze ubukwe n'abantu 20 ukabagira 60 cyangwa 80 wowe ukikubira kabiri cyangwa gatatu ntabwo byemewe ubu rero katwizere yuko ibi byose itangazamakuru rigeze ku banyarwanda nabo bataba bagize muri ibi bakarushaho gutanga amakuru kuri polisi kugira ngo duhite tuza turebe ikibazo uko giteye ariko noneho n'ababitekerezaga kubikora bakabireka bityo abantu bagakora ibyemewe kugira ngo ubuzima bukomeze mu bafashwe hari abagiye bagaragaza ko batanze amande ariko batareka abandi bakareka yego bose barapimwe na covid bariya ntabwo bari bapimwe icyo nacyo cyumvikane abantu bafatirwa muri ibikorwa byose nk'ibi by'ubukwe nk'uko mubyumva bazajya bafatwa batangwa amande bipimishe covid ndetse bigaragara yuko hari abantu bashobora kuba bakurikiranwa n'amategeko mu buryo busanzwe nabyo bikorwa ibyo rero byumvikane yuko niba bandekuye mbere cyangwa bandekuye nyuma ikintu cyangombwa cyane ni uko ugomba kunyura muri izo nzira zose kandi zikubahirizwa ngo iyo operation izakomeza kugeza ryari izakomeza kugeza amabwiriza azaba ahari yasohotse agomba kubahirizwa ashingiye ku kwirinda kino cyorezo nacyo mu gihe kigihari kuri uyu wa mbere kandi mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo Hotel Reprenta yashyizweho urupapuro rugaragaza yuko ifunzwe kubera ko nyine itubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ubuyobozi burasobanura iby'iyi hoteli ndetse n'ibihano iteganyirizwa nitwa Umuhoza rwa Bukumba umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo abantu nk'aba murabona ko atari abaturage mu by'ukuri basanzwe ni abantu basobanutse bazi amabwiriza kandi amabwiriza yamenyeshejwe abanyarwanda muri rusange aha hantu ntabwo bigeze batumenyesha yuko bafite ubukwe uretse ko butemewe nyine ariko nta nubwo bigeze babimenyesha nta nubwo batubwiye yuko bafite n'abantu byibuze barenga 20 kuko icyo kintu nicyo twaba twabasabye dukora inama nabo ikigaragara rero ni uko batabimenyesheje batigeze bita ku mabwiriza ya covid kandi mu bugenzuzi dukora buri munsi nicyo dukora turakurikirana kugira ngo tumenye aho hantu hashobora kuba haba ibyo bintu hari ibyo tugira amahirwe tukamenya mbere tubakumira bataratangira ubona asohoka hari intebe cyangwa imyiteguro ariko hano nta kigeze gitegurwa ejo iyo niyo uhagera kare ntabwo ari bubibone icyo nicyo cyatuyobeye ariko nk'uko n'ubundi ubugenzuzi bukorwa buri munsi aho tugenda tubona banyuranyije n'amabwiriza turabafungira
tukakurikiza amabwiriza ya COVID kuko bagomba kumara ukwezi kose hafunze hanyuma kishyura n'amande. Icyo rero nicyo turi umwandikire officially, turamwandikira urwandiko rumubwira yuko afunze ukwezi nubwo mubona turimo dufunga hose ariko anabimenye mu buryo buzwi bwemewe n'amategeko tunamubwire ko agomba kwishyura amande nkuko yateganijwe COVID. N'ibihumbi 150 nibyo byateganijwe kuri hoteli cyangwa se apartment n'ibindi. Haramuvuze yuko agomba kumenyesha. Aramuvuze muti ntigeze atumenyesha ko atazarenza 20. Yabe bamenyesha ubwo nta kibazo cyari kuba kirimo. Iyo hari impamvu itumye baba ari bakira nk'abantu kuko bagira na restaurant bashobora kwakira abantu ariko icyo dukora mu bugenzuzi ni uko tuzenguruka tukareba niba koko abarimo bubahije ayo mabwiriza. Ntabwo rero bagomba kurenga kuko nta n'ubwo bafite space nini, nicyo nashatse kuvuga, ntabwo bafite space nini yatuma hicaraho abantu barenga abo ngabo. Rero amakosa bakoze ni uko bakiye abantu, icya mbere ntabwo byemewe, icya kabiri ni ubukwe, noneho byo ni ibindi kuko icyemewe ni uko bajya gusezerana mu murenge no mu kiliziya ariko ntabwo bemewe gukora receptions kuko birazwi. Rero uyu munsi kugira ngo babyumve ni ibi nyine tuzaduhora mu mategeko tuyubahirisha ariko nabo bagomba kubyumva kuko twese iki cyorezo kiratureba kandi ntawe gisiga, bamaze kubibona. Ingamba zirahari, duhora muri operations buri munsi, hari teams zihoraho, hari teams murabona ko hano dufite ibintu bitandukanye, dufite teams ziri mu isoko, dufite teams ziri muri gare, dufite teams zizenguruka muri aya mahoteli uko, dufite apartments nyinshi, dufite hoteli zitari nyinshi ariko nazo zirahari, so hari teams zirirwa zizenguruka rero. No kugira ngo babimenye nuko byamenyekanye nyine babivuze yuko hari ahantu babonye abantu benshi. Icyo kintu rero kirimo kiradufasha ko abaturage bamaze kubyumva, at least batanga amakuru. Baratubwira batari ko hari ahantu tubonye abantu benshi mukurikirane. Bigatuma noneho tujya twamaze gufunga ahantu henshi, uyu munsi benshi bagiye barangiza n'igihano baritwararika. Hariho dev apartment twatwara ifunze bamara ukwezi, uyu munsi ugiye ubona hari order, ubona hari ukuntu babubahiriza amabwiriza. Hari ahantu hatandukanye, ahantu handi nk'abiri nabo twafunze ikitwa hoteli motel nako. Ariko urabona ko uyu munsi bafite ukuntu babyumva, byibuze amabwiriza arubahirizwa n'iyo hageze. Inzego z'ibanze zikorana zite n'abikorera kuko bari kurenga ku mabwiriza cyane? Hari umwe w'ubikorera ejo undi yarambwiye namubajije nti ariko mufite ikibazo cye kuko dukorana, hari abantu bahagarariye twakoranye inama kuri call conference kubera ko no guhura ntabwo byari byemewe ariko hari bakeya twahuye bamaze kutwemera guhura n'abantu bake badistensinze. Turababwira tuti ibi bintu mugomba kuko nibo bonyine babifitemo inyungu kubyubahirisha. Utekereza umuntu ufite business ufungirwa ukwezi mu by'ukuri biramuaffectinga kandi natwe ntabwo bidushimishije kuko ubuzima bwe ari ukuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi buba buhagaze. Ariko iyo abone yungutse umunsi umwe yumva nyine ko neza azunguka. Icyo nicyo twarabiganiriye, barabizi, nta muntu utabizi ariko urenga ku mabwiriza nyine azajya abihanirwa. Ibi ni ibintu turimo guhoramo buri munsi, operations zimwe zirakorwa abo dufashe nyine bakabihanirwa, nta kundi kuko icyo dushinzwe ni ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza.